waha ikaze kuri iyi YouTube channel. Niba warakoze subscribe, komeza dushyigikire. Niba utarakora subscribe nawe, reba iyo button yanditseho subscribe, ukandeho kugira ngo video zacu za buri munsi ujye ubasha kuzibona bitakugoye. Uyu munsi ngiye kukwereka buryo ki ushobora gucreatinga email yo gukoresha muri YouTube channel. Fungura browser yawe, warangiza ugasachinga create Gmail account. Hitamo create Gmail account. Warangiza ukande kuri iyi button create account. Hano hasi uraza ugakanda kuri create account. Iyo ari YouTube channel, yaba byiza ushyizemo ukreatinze email yo mu bwoko bwa for work or my business. Warangiza ukaza ugakanda kuri get a Gmail address. Ushyiramo amazina. Gusa aya mazina ntabwo ari ngombwa cyane iyo ari yo gukoresha kuri YouTube channel. Ugakanda next. Ugashyiramo date of birth. Ugahitamo gender. Ugakanda next. Hano ushobora gucreatinga email ushaka. Ya at gmail.com ukabyihorera biriza. Ugashyiramo password ushaka. Ibuka ko password igomba kuba igizwe n'imibarwa igera ku 8 cyangwa se irenga, kubera ko ari iyo gukoresha kuri YouTube channel. Ugomba gukora password ikomeye itoroshye kugesinga, ukavanga inyuguti ntoya, inyuguti nkuru, ibimenyetso ndetse n'imibare. Warangiza hano ushobora gushyiramo recovery email ishobora kwifashishwa mu gihe kwinjira muri ya email yindi itashobotse, kugira ngo ubashe kuba wayihindurira password cyangwa se wongere winjiremo. Hano ugashyiramo phone number. Warangiza ugakanda next. Ukamanuka hasi ukemera terms and condition. Hano ushobora gukomeza ugasettinga business yawe, cyangwa se byaba byiza ukanze not now kuko iby'ingenzi byarangiye. Urabona ko email yawe yamaze kuba created. Asigaye kora subscribe, niba utarakora subscribe kora like, share na comment kugira ngo dushyigikire. Ubure mu yindi video dukora YouTube channel ntigucike.